nukuvuga ngo rero hari igihe tujya gusaba twe tugasaba ingengo y'imari tutaranamenya n'ibigomba gukorwa amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza ataraya y'umubiri gusa kuko yaturimo turayarebesha tukabona ibintu bidashoboka ayaturimo turayarebesha tukabona ibiteye ubwoba twihana atari uko dutinya gupfa twihana atari uko dutinya ibikomeye ngo bagombaga kumenya ibyo biringizwa n'Imana ntabwo ushobora kumenya umugambi w'Imana utamenye ibyo twiringizwa n'Imana iduhamagara ibyiringiro byacu n'ubuzima urenze kurya no kunywa urenze kwambara neza urenze gutunga imodoka n'amazu menshi ibyiringiro byacu ni ibihoraho ntabwo ari iby'akanya gato ariko utazi umugambi ububona ibintu bihagaze imbere ari imisozi itanyeganyega ububona iby'urugendo bitashoboka gucogora bihita bikorohera ucika intege bihita bikorohera wiyaturiraho ibyo gupfa wiyaturiraho ibyo kunanirwa ariko Imana yo itegura umugambi yamara kuwuguhishurira ikawugushyiramo yamara kuwugushyiramo ikaguha ubushobozi yamara kuguha ubushobozi ikanaza kugira ngo igushobose intego rero dufite niyo kugira ngo twinginge Imana kuduhishurira imigambi yayo nicyo yifuza ko tuyikorera ariko mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana nagira ngo tubanze duse nabumva kimwe iyi ntego kuko irimo ibice bibiri irimo guhishurirwa imigambi y'Imana ariko ikabamo no kumenya icyo dukwiye kuyikorera ni intego irimo ibice bibiri ariko byose byuzuzanya kandi bijyana icya mbere dukwiye kubanza kumenya ese imigambi ni iki ubundi imigambi ibikiri ku rwego rw'igitekerezo niba rero twaragize inyota yo kumenya imigambi y'Imana turashaka kumenya iby'Imana itekereza ari imigambi y'Imana kuri wowe ari imigambi y'Imana kubuzima muri rusange cyangwa se ku itorero ryayo ku murimo wayo biri mu bitekerezo by'Imana yatekereje uhereye kera kubimenya rero bituma tutagenda mu mwijima ahubwo tugendera kuri gahunda y'Imana bituma tutayoborwa n'ibitekerezo byacu tutagenda nk'abatazi yo bajya ahubwo tuyobowe n'umucyo w'Imana niyo mpamvu kumenya imigambi y'Imana ari ngombwa ikindi kandi imigambi niyo ibyara imirongo migari ni ukuvuga ngo yumenye ibitekerezo by'Imana ukamenya imirongo yayo migari uba umaze kubona inzira neza uri mugendamo y'imirongo migari imaze kuboneka niho batangira gukora iteganya bikorwa bateganya none ibizashyirwa mu bikorwa niyo mpamvu umuntu wamenye imigambi y'Imana ari uyikorera nk'uko bikwiriye birashoboka ko umuntu yakora ibintu byinshi ariko yatazi imigambi kugira ngo azabishimirwe binyurana na raporo n'ibyari byateganijwe ni ukuvuga ngo rero ni byiza ko tumenye imigambi y'Imana tukugira ngo dukore ibikorwa imirimo yose dukora ibishingiye kuri iyo migambi y'Imana aho kandi iyo umaze kubona iteganya bikorwa niho hava za bije niho hava ingengo y'imari ni ukuvuga ngo rero hari igihe tujya gusaba twe tugasaba ingengo y'imari tutaranamenya n'ibigomba gukorwa kandi iyo umuntu yaguhaye ingengo y'imari abazakubaza icyo wayikoresheje bigazatugora rero mu gihe cya accountability kubera ko tuzaba tubazwa ibintu cyangwa se twarakoze ibintu rimwe na rimwe bitajyanye n'umugambi w'uduhamagara w'udukoresha w'utubwira ngo tumukorere iri sengesho rero aya masengesho yateguwe ni byiza ko tuyasenga kugira ngo tudakomeza kugenda nk'abatazi yo bajya tugenda nk'abadasobanukiwe ubundi ijambo ry'Imana ritwereka ko umugambi wayo watangajwe uhereye kera na Yesu Kristo ubwe niwe waje kuduhishurira umugambi w'Imana yusomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 4 umurongo wa 17 Yesu avuye muri ya masengesho y'iminsi 40 yabanje kugeragezwa na Satani agisoza iyo ntambara
yo kugeragezwa na Satani ngo atangira kwigisha atangaza itangazo rikomeye aravuga ngo mwihane kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi n'ukuvuga ngo umugambi w'Imana mugari n'ubwami bw'Imana nuko ishaka gufata umuntu ikamusubiza mu bwami bwayo umuntu wataye ubwami cyagihe yacumuraga agasohorwa mu ngobyi Imana ifite umugambi mugari kuri wowe nshuti mwene data Imana ifite umugambi mugari ku muntu yaremye wo kuyisubira wo kumusubiza mu bwami bwayo niko Kristo yatangaje niyo nyigisho ye mwihane kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi twihana atari uko dutinya gupfa twihana atari uko dutinya ibikomeye twihana kugira ngo tuzasubirane n'Imana tubane nayo mu busabane mu bwami bwayo uwo ni wo mugambi wa mugari w'Imana ariko muri uyo mugambi kugira ngo hinjire birembo n'ukwihana niko Yesu yaje avuga ngo mwihane kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi nicyo Paulo yandikiye Timoteyo nanone amwandikira mu rwandiko rwe rwa mbere rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo rwa mbere mu bice byaho bibiri umurongo wa gatatu nuwa kane haravuga ngo ibyo nibyo byiza byemerwa imbere y'Imana umukiza wacu ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri uwo ni umugambi mugari Paulo arimo ahishurira Timoteyo ngo Imana ishaka umva umugambi w'Imana ukomeze ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri bajya no gushyira mu bikorwa bagashyira mu bikorwa ukuri kuko ibikorwa byose ntabwo ari ukuri kandi ikinyoma kirimo kiratwaza abantu igitugu ariko Imana ifite ubushake kuri njye no kuri wowe ko tumenye ukuri tukanakugenderamo ndagira ngo rero mu kugira ngo tumenye icyo turimo dusengera neza twifashishe isengesho amasengesho abiri Paulo yasenze asengera itorero ryo mu Efeso turebe uburyo ki twamenye umugambi w'Imana n'ingingo z'ingenzi dukeneye kumenya umugambi w'Imana kugira ngo tubone uko tuyikorera dukora ibyo idushakaho tugiye gusoma rero mu rwandiko Paulo yandikiye itorero ryo mu Efeso igice cya mbere turahera ku murongo wa 16 iryo ni isengesho rya mbere tugeze ku murongo wa 23 aho rero Paulo agira ati bashimira Imana urudaca nkabasabira uko nsenze kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyizaragabera mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero izi hatwebwe abizeye nkuko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye kamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mwijuru imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa uretse muri iki gihe gusa ahubwo no mu bihe bizaza kandi yamuhaye gutwara byose bishyira munsi y'ibirenge bye imuhitorero ngo abumutware waryo usumba byose naryo riba umubiri ushyitse kandi ushyikirwamo na byose amen iri sengesho Paulo yasengeye iri torero ryo mu Efeso yaramaze kubabwira iby'Imana yakoze kugira ngo idushyikiriza agakiza yaramaze kubabwira ibyo Imana yakoreye muri Kristo Yesu imuduha kugira ngo tubone agakiza n'imigambi yayo yahishuriye muri Kristo Yesu ageze kuri uyu murongo wa 16 aravuga ngo mbashimira Imana urudaca nkabasabira uko nsenze noneho yabasabiraga iki ngo kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenye icyambere yabasabiraga kwari ukugira uyu mwuka w'ubwenge no guhishurirwa ngo bitume bamenye Imana uyu ni umugambi ukomeye w'Imana kugira ngo abantu bamenye Imana bayisobanukirwe
bamenye iyo basenga iyariyo bamenye iyo bakorera iyariyo uyu mwuka rero cyangwa se aya maso Paulo yasabiraga Abefeso ni ryo sengesho ryacu turimo dusengera muri iki cyumweru nukugira ngo amaso yanjye nayawe akorweho tumenye ubushake bw'Imana tumenye Imana tuyisobanukirwe kandi yashaka ko bayimenya mu bintu bigera kuri bitatu ngo bagombaga kumenya ibyo biringizwa n'Imana ntabwo ushobora kumenya umugambi w'Imana utamenye ibyo twiringizwa n'iyi Imana iduhamagara mbere ya byose ishaka ko utarakorwa ku maso utesha agaciro ibyiringiro byabera ibyiringiro by'abahamagawe n'Imana kugira ngo usobanukirwe ibyo twiringira ugomba gukorwa ku maso ijambo riratubwira hariya mu Baheburayi igice cya 11 ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya niyo mpamvu rero kugira ngo umenye ibyiringirwa bisaba gukorwa ku maso ntabwo biremeshwa y'amaso y'umubiri nta siyanse ibyigisha ntabwo ari ugusoma ibitabo byinshi ahubwo ukeneye gusenga nicyo Pawulo yakoresheje aba Befeso yasabiraga yari yarababwirije ubutumwa yari yarabanye nabo imyaka itatu ariko aravuga ngo hari ikintu numva nabasabira icyampa mukagira amaso y'umwuka amaso y'imitima yanyaga ahweza mukamenya ibyo mwiringizwa n'Imana akenshi tujya ducika intege kubera gutakaza ibyiringiro kutamenya iby'Imana twiringiza kutamenya ibyo duhamagarirwa akenshi tukagira ngo twarahamagawe ngo tuze twicare mu madini gusa oya twahamagariwe ibirenze ibyo Yesu yaravuze ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi ibyiringiro byacu ni ubwami buhoraho ni ubwami bw'iteka ubwiringiro byacu ni ukubana n'Imana imbona nkubone ibyiringiro byacu ni ubwami butazahanguka ibyiringiro byacu ni ubuzima burenze kurya no kunywa burenze kwambara neza burenze gutunga imodoka n'amazu menshi ibyiringiro byacu ni ibihoraho ntabwo ari iby'akanya gato mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye Imana ishimwe cyane Pawulo yaravuze iki cyifuzo aravuga ngo ndabasabira uko nsenze ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza mumenye ibyo mwiringizwa n'Imana yabahamagaye icyo rero nugihishurirwa uzaba utangiye kumenya umugambi w'Imana kuko burya yutazi yujya uyoba vuba yutazi yujya urananirwa yutazi aho werekeza burya ucika intege n'umuntu atangiye umushinga atazi icyerekezo cy'umushinga atazi aho umwerekeza buriya nuwa umukuramo yawureka akajya gucuruza ibindi mwashobora gutangira uruganda baza yabona rumwe rumunanira bi ananirwa abona ca mu bintu bikomeye kubera kubaka no gutangira ibintu ejo ugasanga ahubwo yagiye gucuruza cagu uruganda yaruhagaritse kubera kutamenya icyerekezo bamubwiye uruganda agira ngo ruzahita rwunguka mu gitondo niyo mpamvu rero yutaramenya ibyo wiringiza yutaramenya umugambi yutahishuriwe umugambi ucogora vuba uhita ubona ibintu bifite agaciro gake ariko nshuti mwene data ndagira ngo ngutangarize ko ibi bintu turimo bidafite agaciro gake ibyiringiro by'abera birakomeye iyo dusomye ijambo ry'Imana ritwereka ibyo twiringira ko ari ibintu bikomeye icya kabiri rero Pawulo yasabiraga Abefeso gukorwa ku maso kiri mu bigize umugambi w'Imana kuri uriya murongo yaravuze ngo bamenye maso y'imitima hweze mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye ngo mumenye ku murongo wa 18 n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyizaragabera haleluya ntabwo ari ukumenya ibyiringiro gusa ni no kumenya umurage ni ukumenya umurage kandi umurage yo wawuhawe nta n'uwawuregera iyo umurage wawuhawe uba ari uwawe iyo rero twahishuriwe iyo twagize aya maso turimo dusengera ngo duhishurirwe umugambi w'Imana mu mugambi w'Imana harimo kuzaturaga kandi ibyizaturaga ntawe uzabitwambura ni umurage w'iteka
nibutse misa nibuka ijambo Yesu yabwiye uwitwa Marita ubwo Yesu yajya gusura Maria na Marita hari I Betania hanyuma ngo uwitwa Maria akaza kwicarira bugufi bw'ibirenge bya Yesu Marita we ngo akajya gushyashyana mu mirimo ashaka uko baza kwakira abashyitsi biza gutuma Marita arakara araza atonganya Yesu ariko ku kibazo cya Maria wari umwicaye ku birenge Marita araza atonganya Yesu aramubwira ngo ariko ntubyitayeho ku uyu muvandimwe wanjye akwicaye ku birenge ataza kumfasha imirimo Yesu agiye kumubwira amubwira ijambo rikomeye aramubwira ati Marita Marita uri muri irushya muri byinshi Maria yahisemo neza kuko yahisemo umugabane atazako iyo turimo tuvuga rero ngo Imana dukore ku maso duhishurirwa imigambi yayo mu guhishurirwa umugambi w'Imana duhishurirwa ku Imana yaduteguriye kuduha umurage umugabane tutazakwa umurage witeka ibyo tubitse hano mwisi ibyo turuhira ibyo dukorera tuzabyakwa tuzabyakwa ntago tuzabihorana si ngombwa ko babikwambura n'urupfurura kujyana ukabisiga bikaribwa n'abandi ibyo tuhangayikira byose ahangaha turabyakwa uravunika wiga diplome yo ntanu uyiraga yo ni burundu yubwo ibitaya agaciro uravunika ushaka amafaranga rwose ntabwo ushobora kugenda yose yamaze kuri konti iyo ni imirage twako urubaka inzu nziza n'umurage tuzako ariko iyo twamaze guhishurirwa umugambi w'Imana tukawugenderamo tuba duhawe umurage witeka ibyo duhabwa ibyo dukorera mu bwami bw'Imana kubana na Yesu guhishurirwa umugabane hari umugabane Imana yaduteguriye izaduha kandi ukazaba ari uwiteka utazitirirwa undi muntu ari we wese nta uzawutwambura iyo twamaze kwinjira muri ubu bwami tubona umurage kandi umurage witeka ryose Pawulo rero aravuga ngo ndabasabira kugira ngo mukorwe ku maso muhishurirwe ibyo uwiteka azaragabera Imana ishimwe icyampa mugakorwa ku maso muri aya masengesho ukicara uzumugabane uzumurage ugutegereje umuntu ejo ataza ngo akubeshyeshe amagambo yo kukoshya ngo agutesha umurage wawe kutamenya uyu murage bituma abantu batangira neza bagacogorera mu nzira mwibuke ibyabaye kuri Esawu Esawu nk'umwana w'imfura yarateganirijwe umurage ariko mwuzi uko byagenze Bibiliya itubwira mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo ngo yaguranye umurage w'umwana w'imfura igaburo rimwe gusa agaciro k'umurage bamukize ngo Yakobo asanga Yakobo yatetse bitukura akibimwereka ngo abigurana aravuga kuzaba uwo murage sumariye iki nyihera ibiryo niriri ifungura ry'umunota umwe ry'umwanya muto gusa yariye rigacaho risanzwe rica rikazasohokera aho risanzwe risohokera atakaza umurage kubera kutawuha agaciro kubera agaciro yawutesheje nshuti mwene data icyampa ugakorwa ku maso ukamenya ubutunzi buri mu murage Imana yageneye abera ibi byagucogozaga ibi birimo bigutera ubwoba ibyo ngibyo uri murarikira ibyo uri mugurana gukorera Imana no kuyikiranukira byose ntabwo byakongera kukurangaza kuko waba wahishuriwe umugambi w'Imana iyo urebye Karebu na Yosua bajyanye n'abandi batasi 10 bajya gutata igihugu bazajyamo barakireba bose barakireba muzi yuko banakuyeyo iseri ry'inzabibu bakaza barihetse ntabwo mpamya ko ari Karebu na Yosua barihetse bonyine ko ngo ryari nari nini cyane ariko bageze ku Bisiraheli na Mose mu gihe cyo gutanga raporo babiri bari bahishuriye umugambi w'Imana neza abandi 10 baza batazi umugambi w'Imana mu gutanga raporo buri wese yatanze raporo bijyanye n'ihishurirwa afite babandi 10 ngo bahuje inama yo guca abantu intege yo kubabwira ati igihugu twasanze ari cyiza ibyo bakabihuriraho na bakareba twasanze kera ibyo byose bakabihurira ariko ngo mu kujya gusoza muri conclusion baravuga batabantu baho
ni barebare ni banini barabyibushye twabarebaga tukabona twebwe tumeze nk'inzige ngo nabo babareba kandi ntibari banabivuganye ibyo byo nubwoba ni raporo ishingiye ku bwoba baravuga ngo nabo batureba ngo bakabona tumeze nk'inzige ariko Karebu na Yosua bagiye gutanga raporo yabo baravuga ngo twebwe ahubwo umva uko twabibonye niba Imana itwishimira tuzabarya nk'imitsi Imana ishimwe cyane iyo wamenye umugambi ushira ubwoba iyo wamenye umugambi ubona kubera ko ubona ubwiza bw'ibintu ubona ibintu mu buryo buri positive iyo wamenye umugambi n'ukureba ariko utazi umugambi ubona ibintu bihagaze imbere ari imisozi itanyeganyega ubona iby'urugendo bitashoboka gucogora bihita bikorohera ucika intege bihita bikorohera wiyaturiraho ibyo gupfa wiyaturiraho ibyo kunanirwa niko byagendekeye Abisiraheli baravuga bati none icyo gihugu turacyanze uwo munsi ibyo batuye nibyo byababayeho baguye mu butayu ntibaharenze icyampa ngo umenye umugambi w'Imana umenye ibyo wiringizwa niyaguhamagaye umenye n'umurage Imana izaragabera kuko nibyo byakugirira umumaro ni nabyo byagufasha kugira ngo ugendere mu migambi y'Imana icyagatatu rero cyagatatu yabasabiye abasabira kumenya ngo bakorwe ku maso bahishurirwe kandi kiri mu bigize umugambi w'Imana kiri kuri uyu murongo wa 19 havuga ngo umumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero iziha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri kumenya izi imbaraga Imana ishimwe cyane Imana ifite imbaraga kandi nyinshi zitagira akagero iha twebwe abizeye izi imbaraga utazimenye ubutazi umugambi w'Imana ntabwo Imana yateguye umugambi ngo niwutegura ikubwire ngo ngushyize mu isi irwarize uzashike kuri uyu mugambi aho Imana itandukaniye n'abantu abantu yo bagutumye mu migambi bateguye barakubwira ngo genda ushyire mu bikorwa iyi migambi genda cyakora icyo twaguha ngaya amafaranga uzakoresha ariko Imana yo itegura umugambi yamara kuwuguhishurira ikawugushyiramo yamara kuwugushyiramo ikaguha ubushobozi yamara kuguha ubushobozi ikanaza kugira ngo igushobozi Imana ishimwe cyane iguha n'ubushobozi bwo kugira ngo ubishobore mu ugendanamo ntabwo mu mugambi w'Imana Imana ikubwira ngo genda wenyine niyo mpamvu Mose yasabye Imana ngo imuhishurire imigambi yayo arangira avuga ngo tutanajyana ntudukure ino Imana iramubwira ngo nicyo uvuze ndagikora Imana yiduteguri yiduhishuriye umugambi wayo inagendana natwe muri uwo mugambi na Yesu amaze gutangaza umugambi amaze kuhishura yaravuze ngo nzabana namwe kugera ku mpera y'isi ni ukuvuga ngo mu mugambi w'Imana ntituri twenyine turi kumwe n'imbaraga zayo zitagira akagero Imana ishimwe cyane mu migambi y'Imana ntugira ubwoba ntutinye uri kumwe n'imbaraga zayo zitagira akagero umunsi umwe Pawulo yahishuriwe n'Imana agiye mu rugendo rw'ivugabutumwa Imana iramwihishurira mu gihe yari ari mu makuba akomeye barimo bamutoteza ngo aroti inzozi Imana iramubwira ngo nkuko wampamirije Yerusalemu niko uzajya kumpamiriza ni Roma imwereka ko muri wa mugambi bari kumwe nubwo byari mu makuba akomeye nubwo byari mu bibazo ariko Imana ishimwe yari iri kumwe na Pawulo mu mugambi kuva yari ari mu mugambi wayo wo kugira ngo ubwami bwayo bwaguke bari kumwe byanze bikunze iramubwira ngo nkuko wampamirije inahanga ni Roma turi kumwe kandi barabanye bahamya ubwami bw'Imana bahamya ubutumwa bwiza nshuti y'Imana ndagira ngo nkubwire ngo Imana irashaka kumenya imigambi yayo kandi mu migambi yayo hahishwemo ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri atari uko kumenya nk'ubumenyi busanzwe
ahubwo kumenya ukuri n'uko kugenderamo kandi uburyo bwo kukugenderamo n'ubu Paulo yasengeye iritorero ryo mu Efeso amaso y'imitima yanyu abone uko aheza ataraya y'umubiri gusa kuko yaturimo turayarebesha tukabona ibintu bidashoboka ayaturimo turayarebesha tukabona ibiteye ubwoba aya y'umubiri turimo turayarebesha tukabona igihe ntikitwemerera ariko niturebesha amaso y'imitima turamenya ibyo twiringizwa niyaduhamagaye turamenya umugambi w'Imana tumenye iby'Imana iduha nk'ibyiringiro icya kabiri turamenya umurage ugenewe abera icya gatatu turamenya ubwinshi bw'imbaraga zirimo zidushoboza gushyira umugambi w'Imana mu bikorwa ndakwifuriza rero ko wakorwa ku maso witwa Elisa umukozi w'Imana ngo yari yarakozwe kuri aya maso yari afite bene aya maso ngo akajya amenya iby'isiri y'abategura ngo no mu murere mu nama itagerwamo na bose ngo ibyigirwagamo imyanzuro bafataga ngo harimo niyo gutera Isiraheli Elisa yarayimenyaga kuko yari afite aya maso ngo kugeza nubwo bamutumyeho igitero basanga amaso aracyakora Imana ishimwe basanga amaso yaracyakora ngo mu gihe cyararaga kimugose mugaragu we yararimo avuga ngo biracitse turapfuye ariko Elisa we akavuga ngo muhumura amaso arebe ngo arebye abona amagare y'umuriro yo twahishuriye umugambi w'Imana ntitugira ubwoba ntidutinya tuba dufite ingabo zitugose tumenye imbaraga z'Imana ziri kumwe natwe icyampa ngo muri aya masengesho tuzayasoze wakozwe ku maso wamenye ibyo wiringizwa n'Imana wamenye umurage wabera wamenye n'imbaraga zibana nawe ndifuza rero ko dusubikira aha tugasenga tuzakomeza ariko ndashaka ko tudusenga kandi cyifuzo dufite ni ugukorwa ku maso tugiye gusengera aya maso Paulo yasabiye Abefeso icyampa ngo amaso y'imitima yanyu ahweze mumenye ibyiringiro haleluya mumenye ibyo mwiringizwa n'Imana yabahamagaye mumenye umurage Imana ibategurira mumenye imbaraga ziri mu itorero zihamwebwe abera Imana ishimwe cyane tugiye gusaba aya maso nawe uyahishurirwe nanjye nyagire undi muntu wese turimo tubana wese ahabwa aya maso kugira ngo amenye ibyiringiro amenye umugambi amenye uyu mugambi uteguye neza Imana yaduteguriye uyu mugambi Imana yizeho ikawutekereza neza ikawutangira idahubutse ikawugushyiramo uhishurirwe we kuwugendamo nk'impumyi Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu ndagira ngo dusenge Imana twinjire mu mwanya wo gusengera ijambo tuze gukomeza dusenga n'Imana nkuko ariko gahunda yacu imeze turagushimira ijambo ryawe ijambo ritwibutsa ko udufiteho umugambi ntabwo ibyo turimo ari ibintu bitunguranye ntabwo ari ibintu dufatiraho uko bukeye ahubwo ni ibintu wateguye kandi umaze kubitegura turagushimira ko twabyisanzemo twisanze mu mugambi wawe none tugize icyifuzo cyo gukorwa ku maso amaso y'imitima yacu naweze amaso y'imitima y'abanyumva naweze bamenye ibyo byiringizwa nawe mana uhamagara kandi bamenye neza n'umurage wateguye abazagendera mu mugambi wawe nk'uko bikwiye banamenye n'imbaraga watanze zibashoboza kugendera muri uyu mugambi no gushyira mu bikorwa imigambi yawe uko yateguwe ufite imbaraga zihagije rwose washoboje abatubanjirije imbaraga zawe zashoboje Petero kukuva ku burobyi ahinduka umukozi w'Imana ukomeye zashoboje Paulo kukuva mu kuba umwanzi wawe ahinduka umwana wawe n'igikoresho wishimira ageze ubutumwa kuri izi mbaraga dukwiye kuzihishurirwa kugira ngo tugukorere uko bikwiye muri iki gihe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen.